Ntabwo jyewe ndi Umunyarwanda. Nagira ngo nongere mbisobanure ku nshuro ya gatanu. Nk'Abanyarwanda birakwiye ko twese twumva neza ko iyi ariyo nzira yonyine ishobora guhindura ibintu mu gihugu cyacu. Bityo ndahamagarira Abanyarwanda bose, imitwe yose ya politike. Bwana Paul Rusesabagina yari perezida wacu, ndi icyegera cye, ndi visi perezida wa kabiri. Inzozi ze yari afite zari izo kuba perezida w'u Rwanda. None uyu munsi hano mu rukiko, njye impamvu mvuga ko mfite isoni ni uko hano mu rukiko avuga ngo ntabwo ari Umunyarwanda. Njye nkibaza ukuntu rero yashaka kuba perezida w'u Rwanda kandi atari Umunyarwanda, nkibaza nimba ari ya politike.